ndabasuhuje cyane inshuti mu dukurikiye ndashimira kandi buri muntu uhora anyereka ko abana natwe unyandikira ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane kuri jyewe kandi n'uruhare rwanyu muri iki kiganiro ni ingenzi niba ari ubwa mbere ugeze kuri uru rubuga kora subscribe kandi ukande ku notification kugira ngo ibiganiro byose dukizeho ujye ubasha kubibona kandi ubibonere ku gihe uko bisanzwe nitwa Nyampinga Immaculée nkaba ndi umuforomokazi ubushize twavuze ku cyumweru cya gatatu cyo gutwita uyu munsi tugiye kuvuga ku cyumweru cya kane turebera hamwe impinduka ziba ku mugore utwite kuko impinduka z'umugore utwite ziba buri cyumweru haba hari impinduka ndetse no ku mwana buri cyumweru haba hari impinduka niyo mpamvu tugiye kubivugaho uyu munsi turavuga ku cyumweru cya kane kandi ndagusaba ko waduha igitekerezo cyawe muri kuri iki kiganiro ndetse ukanasharinga kino kiganiro kugira ngo kigere ku bantu benshi ubundi umugore utwite nkuko twabivuze mu biganiro byabanje impinduka ze ziba buri cyumweru ukuvuga ngo rero ku cyumweru cya gatatu twari twabonye ko urusoro rwageze muri nyababyeyi rukatangira gufata modo ku cyumweru cya gatatu kirangira umwana amaze gufata muri nyababyeyi amaze kubona ingobyi izamurera kandi amaze no kubona umwanya we muri nyababyeyi ku cyumweru cya kane rero ubwo wujuje ukwezi utwite umwana aba amaze gufata ndetse abanatangiye gukura muri iki cyumweru umwana wawe abangana aba afite taye cyangwa se ingano nk'iy'urubuto rw'umuceri akabuto gatoya k'umuceri murakazi uyu muceri turya kari akabuto kawo ni ku mwana wawe aba amaze kungana muri nyababyeyi ahangaha rero abamaze no gufatamo niyo mpamvu umusemburo imisemburo yose yo gutwita ibimaze kuzamuka mu kwezi kwa mbere byanze bikunze ububizi neza kutwite muri iki cyumweru cya kane ububizi neza kutwite kandi uba umaze no kubona ibimenyetso byose twavuze haruguru ahangaha rero ku cyumweru cya kane umwana bamaze yaba yaramaze gufata muri nyababyeyi aba rero yaramaze kuzana icyo twita ammoniac sac cyangwa se navuga ko ari agafuka kabamo y'amazi umwana yogamo nigize kuyavuga mu biganiro byabanje hanyuma ikindi umwana abamaze kuzana urwungano ngogozi ni rwo ruza navuga ko ruza mbere y'izindi nzongano zose zo mu mubiri we hanyuma urwungano ngogozi ni umuhogo ni igifu n'amara biba bitangiye kuza muri iki cyumweru biraza muri iki cyumweru biraza ushobora kumbwira uti ko aba ari muto cyane ari muto ko wavuze ko angana n'akabuto k'umuceri biba birihe ariko biba bihari biba ari bito cyane nabyo ariko biba bihari biba bitangiye kuza kuri iki cyumweru cya kane kandi urusoro rusa nk'urwigabanyamo ibice bine igice cy'umutwe n'igihimba ariko n'urutirigongo bigabanyijemo nk'ibice bine ku buryo na cya gice cy'inda kishobora kugaragara gusa ntabwo ari ibintu wabonesha amaso ariko iyo abantu bagiye kure mu bizamini barabibona iyo babyanarije banarije urwo rusoro rw'ibyumweru bine hanyuma rero impinduka ziba ku mubiri wawe muri iki cyumweru cya kane ku muntu ufite inda y'ibyumweru bine aba umubiri we uhinduka mu buhe buryo uhinduka icya mbere ugira umunaniro ukabije kurusha uwo wari ufite mu cyumweru cya gatatu kuvuga ngo ubundi uko umwana agenda yigabanya agenda arema ibice by'umubiri biwe bishyashya ni ko imbaraga umubiri ukoresha kugira ngo ibyo bintu bibe ziyongera rero ahangaha iyo imbaraga zibaye nyinshi doko demande y'imbaraga ibaye nyinshi niko umubiri wawe ukenera imbaraga nyinshi iyo rero umubiri wawe ukeneye imbaraga nyinshi kandi utazi fashe utazinjije ucika intege ugira intege nkeya cyane kurusha mbere niyo mpamvu ibingibi mbivuze ku muntu ufite umugore utwite cyangwa ubana n'umugore utwite ugomba kumuba hafi muri iki gihe ukamenya ko afite intege nkeya niba ari n'imirimo yakoraga ukayigabanya cyangwa ukamufasha muri iyo mirimo kugira ngo ye gukoresha noneho n'imbaraga nyinshi inyuma ku mubiri inyuma mu gihe umubiri uri no gukoresha imbaraga nyinshi cyane imbere
niyo mpamvu ugira umunaniro ukabije muri iki cyumweru. Ikindi gishobora kubaho, hari abo bibaho, hari n'abo bitabaho. Nubona bikubayeho ntuzagira ubwoba ngo wumve ko ari igitangaza kibaye. Ushobora kuva uturaso dukeya mu nyababyeyi yawe, ibisa nk'aho iri ku kwirema cyangwa kurema imiterere yayo mishya ku mwana wamaze gufatamo. Ikindi inkondo y'umura ibirimo yifunga cyangwa se iri gukoresha imbaraga nayo yifunga kugira ngo umwana agume muri nyababyeyi atekanye. Aha rero ushobora gukomereka muri iki gikorwa hakaza uturaso dukeye. Hari igihe tuza mu rurenda ntutubone, ariko wenda hari nubwo twaza ukatubona, ntabwo tuba ari utuntu dukabije, nta nubwo twanduza cyane ku buryo ushobora kuvuga ko ari ukuva bikabije, ariko nutubona ntuzagira ikibazo. Ni ibintu bibaho muri iki cyumweru. Ikindi kintu kibaho muri iki cyumweru cya kane ni ukubabara mu nda, ariko noneho ntabwo ari mu kiziba cy'inda nk'uko nari nabivuze mu cyumweru cya gatatu. Oya, ushobora kubabara mu gifu cyangwa mu mara cyangwa ukumva wagugariwe usa nk'uwatumbye. Donko hari ibintu ibyo wariye ukumva ntabwo byagushize mu gifu. Ibi ngibi bibaho ni ikimenyetso nacyo kikubaho mu cyumweru cya kane. Uburyo bwo kubikemura ni ukunywa amazi menshi. Igihe wumva wagugariwe mu gifu cyangwa igihe wumva uri kubabara mu nda, ntabwo biba ari ububabare burenze, ariko umuti wabyo ni ukunywa amazi menshi kandi wenda adakonje cyane. Hari igihe rero uba warananiwe kunywa amazi kubera ko nk'uko nabivuze mbere, hari igihe unanirwa ibyo wakundaga cyangwa se ugakunda ibyo wangaga. Rero niba wakundaga amazi, wenda amazi akaba yakunaniye, ushobora kuyanywa ukumva ntabwo ari kubasha kumanuka. Ibi bibaho ku mugore utwite, niba wumva uri kunywa amazi ukumva ntari kubasha kumanuka, ushobora kongeramo ikindi kintu kiri buyahindure ku buryo utari buyanywe ari amazi yonyine. Ushobora kongeramo agasukari, wakandiramo urubuto rwa rubuto wumva wishimira, ntabwo ari ngombwa ngo ushyiremo indimu gusa. Ushoboye kunywa indimu wayishyiramo, biri mu bintu bishobora kugabanyiriza iseseme noneho ukabasha kuyanywa neza. Wakongeramo ka tangawizi gakeya ku buryo uri bubashe kuyanywa, cyangwa se ukongeramo akunyu. Hari abantu bongeramo umunyu mu mazi bakaba babasha kuyanywa. Iki gihe rero niwumva amazi akunaniye kandi ufite icyo kibazo cyo mu nda, kumva wagugariwe mu nda, ushobora kongeramo ikindi kintu mu mazi ariko ukanywa amazi. Wakandiramo icunga, urubuto urwo ari rwo rwose ushobora kurukandira mu mazi agahita ahindura, navuga icyanga cyangwa agahindura n'impumuro, ku buryo ushobora kuyanywa noneho atakubangamiye ariko ukayanywa. Ikindi ni ugukomeza kubyibuha no gutonekara amabere. Amabere yawe muri uru rugendo, cyane cyane mu kwezi kwa mbere, aba afite akazi kenshi kuko aba arimo gukura. Amabere nk'uko nabivuze niyo abanza gukura cyane ku mubiri w'umugore utwite, kugira ngo yitegure ko igihe cyose umwana azavuka amashereka azabona ibyumba bihagije byo kubamo kujyamo. Hanyuma rero muri iki gihe nabwo bizakomeza, kandi uko hagenda hashira ibyumweru niko bigenda bizamuka. Kuri iki cyumweru cya kane nabwo uzakomeza gutonekara amabere. Amabere yawe kandi kuri iki cyumweru cya kane aba ari sensitive, sinzi ukuntu nabivuga, ubu yakoraho ugahita ubyumvira kure cyane. Ari nk'umuntu ukozeho cyangwa ari nk'umwenda ukozeho, uhita ubyumvira ahantu kure, ukumva birakubabaje ku buryo biri deep. Ni ibintu bisanzwe, ntuzavuga uti narwaye amabere. Ibintu bisanzwe biri normali. Ikindi kintu kikubaho muri iki cyumweru cya kane, kubera urugero imisemburo yawe imaze kugeraho, hari ukuntu yafekitinga n'indi misemburo yo mu mubiri wawe. Aha rero uzagira ibimenyetso byo kurakazwa n'ubusa no gushimishwa n'ubusa. Ukaba urakaye mu kanya gato, akandi ukaba wishimye cyane. Niyo mpamvu umuntu ufite umugore utwite ntuzagira ikibazo niba atangiye kugira ibi bimenyetso muri iki cyumweru, uko umubwira ikintu wenda utarugamije kumurakaza ukabona ararakaye, ntuzagira ikibazo. Ntibisanzwe ku mugore utwite muri iki cyumweru. Gusa nakugira inama yuko niba ufite koko umugore utwite, umufasha ntakajya arakara. Nubona yanagize mudu mbi, umufashe kuyivamo, kubera ko iyo atinze yarakaye cyane bigatinda bimugiraho ingaruka. Bishobora kuzamura umuvuduko we w'amaraso, bishobora gutuma umwana uri mu nda ahungabana. Ntabwo ari byiza, ariko ni ibintu bibaho ko arakazwa n'ubusa. Mudu ye ihindagurika, irahindagurika buri kanya.
hanyuma impinduka kunda nkuko nabivuze umwana wo w'ibyumweru bine mu nda abangana n'akabuto kumucera abari muto cyane ntabwo rero ushobora kureba inyuma kunda y'umugore ngo umubone ntabwo ushobora kubibona ko uwo mugore atwite nawe niwireba muri miliwari ntabwo uzabona kutwite wenda ushobora kwiyongera muri mu biro ukabyibuhaho gatoya muri iki cyumweru cya kane ariko abantu benshi barabitakaza ibiro mu cyumweru cya kane batakaza ibiro kubera iki kubera ko nyine haza mu kakabazo ko kunanirwa kurya ukaba ushobora kutarya nk'uko bikwiriye ugatakaza ibiro ariko ujye ugerageza kurya kuko gutakaza ibiro ku mugore utwite ntabwo ari byiza rero inda yawe nta umuntu yayireba ngo abone kutwite ikindi umwana aracyari muto cyane ariko ugiye muri ekografi babona ya sac ya indi navuze yitwa amoniac sac iriya sac cyangwa kako gafuka karimo amazi muganga ashyizeho ekografi ashobora kukabona ahangaha iyo akabonye aravuga turatwite gusa ntabwo urusoro uba wari washobora kurubona ntabwo ushobora kubona umwana nawe icyo agenderaho ni iyo sac niyo mpamvu ku cyumweru cya kane niba uzi kutwite ntabwo nakugira inama yo kubanza kujya muri ekografi kuko ntabwo nta kintu kidasanzwe wabona iyo sake gusa kandi ntabwo nyine iyo sake ntabwo ari umwana ahubwo ikintu ugomba gukora ni uko ushobora kujya kwipimisha inda kwa muganga mu Rwanda tugira gahunda twita prenatal consultation ni programme yo gupima abagore batwite ujyayo bakagupima bakamenya ko utwite hanyuma bakagukorera ibindi bizamini kugira ngo bamenye niba nta burwayi ufite budakira cyangwa se nta burwayi ufite bwandura ushobora kwanduza umwana utwite cyangwa se bakamenya niba umubiri wawe koko uri ready kwakira umwana utwite rero ibi ngibi muri iki cyumweru cya kane nibwo ugomba kubikora kandi ugomba kujyana n'uwo mwashakanye kugira ngo mwembi ubwo ibyo bibazo byose bapima babibapime ikindi bapima ku mugore ugiye kwipimisha bwa mbere nigeze kubivugaho ni uko bamupima amaraso ye bakareba niba ahagije bakayamwongerera niba adahagije kandi bakugira inama bakurikije uko umubiri wawe uteye bagupima amaraso bagapima isukari n'ibindi bintu byinshi bapima kugira ngo bamenye uko umubiri wawe niba umubiri wawe uzabasha guhangana n'iyo process uzabasha gukuza uwo mwana utwite hanyuma iyo harimo ikibazo bagufasha kugikemura niyo mpamvu muri iki cyumweru cya kane nakugira inama yo kujya kwa muganga ariko ukagenda utagiye guca muri ekografi ushaka kureba uruhinja kuko ururebye ntabwo warubona ahubwo ukagenda ugiye kwipimisha izindi ndwara n'ibindi bibazo byose umubiri wawe ushobora kugira kugira ngo bitazabangamira umwana wawe utwite hanyuma ibyo ugomba kugura muri iki cyumweru nta bintu bidasanzwe ugomba kugura keretse niba wowe ku giti cyawe ukeneye nk'imyambaro uri butume uba comfortable ariko ntabwo ari ngombwa ko ugura ibintu by'umwana ntabwo igihe cyabyo cyari cyagera ahubwo ugomba kugura ibyo kurya bijyanye n'ibyifuzo byawe muri iki cyumweru cya kane kugira ngo uzabashe kubona ibyo kurya bihagije nari nabigarutseho ko ugomba gufata indyo yuzuye n'ubu uyu munsi ndabigarukaho ugomba gukomeza gufata indyo yuzuye wibanda cyane ku mbuto n'imboga kugira ngo bikongerere amaraso ahangaha muri iki cyumweru ikindi ugomba kunywa amazi menshi ahagije nababwiye ko iyo amazi akunaniye ushaka ikindi kintu yahongera ariko ukayanywa hanyuma ikindi ugomba kwirinda stress kuko stress ziri inyuma cyangwa ziri kuri mama w'umwana zigera no ku mwana no muri iki cyumweru cya kane nubwo akiri muto cyane zishobora kumugeraho zikamugiraho ingaruka ikindi kubera ko ugira umunaniro ukabije ugomba kuruhuka ugomba gusinzira byibuze amasaha 7 ku munsi ariko ku manywa ukagira byibuze isaha imwe y'ikiruhuko ikindi ntabwo ugomba gukora imirimo ivunanye niba ufite kandi nawe umugore utwite umurinde gukora imirimo ivunanye guterura ibintu biremereye mbese umugabanyirize imvune abanze ahangane n'icyo kibazo gusa cy'imbaraga akeneye kugira ngo atwite umwana mu mahoro
Numva rero aribyo navuga ku cyumweru cya kane, ariko niba ufite igitekerezo ushaka kutwunganira ushobora kukiduha muri comment, turagiha agaciro kandi kitugirira umumaro. Hanyuma ushobora kandi no kutubaza ikibazo turagisubiza, ndetse ukananyandikira kuri WhatsApp namba 0788 78 95 44. Ndabashimiye rero ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.